None se utu dukuteri twanjye se wamungana? Apostle, we hear of this. Ndebera. Turebe neza, turavuga ibintu byose turabikurikirana nta kibazo. Yego, twayamazemo. Amazima, ariko nyine nawe urampayo dukwiriye. None se ndakubwiye ngo nyine umpayo tudakwiriye, nawe turebe nudushima. Ubwo ayo urampa nyine niyo turadukwiriye. Ngo mbwira, urampa angahe? Rero na sudiri, yego ko. Nyine turasudiye nyine, nanjye niba ndi kukubwira ni urampa angahe? Sha, 500 yayafata. 500 ni make, ngo gira basi nk'icyatanu. Ayica sha, umva ko nawe ndi fata 1000. Ngo gira 350. Ubundi. Oya, wikwivugisha ngo ubundi, ariko nawe umeze nka ba bakecuru bajya kugura Oya, aho sinari. bagatangira biguragura. Ngaho reba nkawe. Nyine nanjye niyo mpamvu nose nuyoboka inshyashya igura 200. None niyo mpamvu ndi kukubwira ngo 350, nanjye ibyo biceri niyo mpamvu mba mbikuye. Kamwongerereho 100. Ubwo ni 100 uri gutanga? Ngo gira 200, wumve ko nanjye ndi umuguzi. Ariko se n'undi ku bukene bwari bumereye nabi, kamubwira yame n'undi ndebe ko nakiyeranja. Ngaho se, ngaho yame icyo cyangombwa. Kubita sukari gurura. Sukari guru iyi si igura angahe? Iyo sha Mpereze ibyanjye. Igura 500. Ntabwo impamvu uri kuvuga ubuceri ceri ceri no genda genda. Akari ko kanywa mu gikoma. Genda, ibyo bikoma ni ibyawe. Baravuga ngo umugabo unywa igikoma ntiyumva n'igikoma, ahubwo genda. Ubwo cyananiranywe. Genda, igendere igendere, haraza abandi. Se isukari guru harabona se ndi ingurube cyangwa ndi ihene? Musa musa, ariko mfite desi. Dasase, genda genda. Urumogi rwarabuze, nta kanyanga, nta rumogi. Kirabona iyi ngiyi ari inuza, ari bombo cyangwa ari gusa. Ai nka data, turashize none. Walemu ku matorero ya barakatu niko hanyuma nkacyakubaza. Tarame. Meze ute se? Ntaribi. Amakuru? Amakuru sha ni mabi. Iyi ni mabi se wabaye urimo uratangaza ikira? Ayi, mfite akazi rwara ni gucuruza none nabuze. Ndabona n'imvura imaze kugwa yatanje. Imvura yaguye, dore imva niriwe hano ndi gucuruza none byanze. None muragurisha kano gakuteri se? Eh, Use karavugara? Iravuga cyane kurusha n'imodoka. Ha, Buriya wumva ijwi ry'imodoka? Urancekeje. Oya, buriya wumva ijwi ry'imodoka? Urancekeje. Iyi ngiyi iranabirusha noneho kugira ngo Irusha imodoka? Kure nta n'amakurikiriro. Gacekinga urebe, ubundi nuko ari nk'ibintu nyine biba bitanavuga. Ubu ngubu aba ari nk'ikintu kivuga. Cyahita kinabikwibwira noneho kugira ngo cyahita kibikwibwirira. Kikambwira ngo ndavuga cyane kurusha imodoka. Kurusha imodoka. Buriya bajya bavuga ngo isandi niyo ivuga, kino kirengeje isandi. Ndebe, ndabona wagahambiye wari uri. Oya, zana mbigukurikiranire. Niba ari ubuturage, niba ari Oya, ahubwo nuko utakamenyeye, ariko nyine nugatwara buriya uranakamenyereye. Ntacyo wasanga ari sawa, nshyire mu gutwi numve. Shyiramo wumve, ubaye ufite n'agatelefone washyiramo ukahambwira nyine. Urabona ko ibintu biri sérieux nyine. Uri kumva atari sawa se? Numvaga ari kujwigira se. Oya, ntabyo kujwigira. Ubundi ugira gutya ukabanza ukanakurura na hano nyine Uzi ko ujya ari byo. Urumva sidahise ivuga? Ariko ni ukubera ino sudiri. Nyine nakubwiye ngo numara kukamenyera nyine nawe uzakamenyera buriya. Oya, ino sudiri iri gutuma kubera akasudira inshuro ebyiri. Nyine nawe Aha, ndabizi. naha. Ehe. Ni turuwasa. Turasa musa, turasa ni make, gira nk'icyatanu. Ariko se ubundi kutambwira ikintu uje kureba umusanzu uhagaze hanze, wowe uje wunura ibyo kugurisha, wari uje kugurisha cyangwa wari Reka uje mbanze kugura? nkubwire ubundi kugira ngo neza tubyumvikaneho kimwe. Yewe, naje hano saa 5:30. Ndavuga nti hano hantu umuntu ashobora kuharya ibya saa sita. Urabona ko warahijya byanze, ubukene bumeze nabi. Noneho ndaza, noneho mva ukuntu ubugome bw'abantu b'aha ngaha baba banafite, noneho bikajya byinyakura ngo bugumye aho turaje, naho byari bigiye kurya. Oh, hano nanjye ngiye kurya. Oh, Ese nabwirwa n'icyo oya. Nase uri guseka utari twivuganiye ibyahangaha. Dore dore dore. Nawe umva, hano ni ibisambo. Nta kintu kirimo. Ni ibisambo, ni abatindi, umva. Ntabwo turi ibisambo, ndi kuguha turuwasa, turi ibisambo? Bibi, bimwe bibihugu. Oya mwana, ntabwo turi ibisambo. Mbese nawe uri uwa hano? Ese ukuntu mvuye he? Basi yawe nakubonye kare wenda wewe ubwo uritonze mugenzi wanjye, wenda wari no kugira akantu nkaragamo. Njye no kujyana mu kaniye mu hepfo iyi ngiyi ku busantere tukore ko twigenza. None se Rega inzara ibintu byarakomeye. Byarakomeye ariko ndabizi nyine. Iyi nawe urabona na voka byose byaragiye. Ariko abantu hano ni ibisambo, uzi ko binyakuraga bakansiga hano, ureba n'inzara mfite none dore bigeze saa 8. Hari igihe babaga bagiye ku musarani. Ah, ku musarane se bajya bose bageraho rimwe se? Oya, wenda umwe akaba agiye nko guhinga ubwatsi, undi Aya. agiye guteka, hari igihe bitari byanashya, witonde. Bikaba bikiriho ntanakwicara. Oya se, uzi ukuri kunsetsa. Rega Uzi nta ko aho kwicara biruseriye. Nta se ko nta numva itegereje. Okay, dukomeze twikurikirane ibyacu. Twivugane ibya kuteri. None se ubwo ngo turosa niyo makeya ngende kuguha rwose. Ngogi gira 350 n'atanu. Nawe muragenda unsetsa. We, ntabwo ari ukugusetsa. Uzi ko inshyashya buri 1000? Oya, inshyashya igura inoti y'2000. Ayo naguze 800. Akubwo rero yakorewe. Uzi umuziki ufite Kariho amvuri. Kariho n'akabara k'umutuku, kandi umutuku n'umukara, umutuku n'umukara buriya aba ari original. Ariko nanjye byo ntajya nambara n'ipantaro mfite y'umutuku, ariko se kwipa ibintu by'umutuku atari byiza cyane ra. Ibintu by'umutuku nese byabaye bibi, umuntu agira amaraso gute? Amaraso wari wabona amaraso y'umukara? Ariko se mugani ntajya nagira amaraso y'umukara y'umutuku n'umupira w'umutuku hano. Ntubibona se? N'ipantaro y'umutuku mfite mu rugo. Basi niyo wakambara iy'umukara. Oya. Kubera ko n'umutuku n'umukara none tumwe. Ariko n'umukara uriho, ariko nakwambara iy'umutuku. Ntari ahubwo mbwira urama ngahe? Ahubwo si weho wayigumanye ukajya wabana n'iyi mupira kureba, ntabwo mwereka mupime murana n'umutuku do hano wamenya ko ihari aha biguta biva amahwi. Oya, weho ni uko utari kumva wenda ikibazo mfite, naho ubundi nakabaye nyigumanye. None se nayiguze ntayikunze? Ugira ngo nayiguze nyikunze ahubwo. Ndi kubona ushaka kuva urimo urazungazunga. Nyine nawe wabibonye. Nabibonye, ariko ntacyo urebye n'uwo waba ufite ngiye kukubita 500 rero ngende ukuntu ndi kubibona, reka tube dutembera tube tukana hano hirya tuve hano. Hasi ubundi agerayo. Oya, kujya haragera nta kibazo. Hajya ngo hano baratetse. Oya, baratetse. Ubwo tube dutembera turagaruka. Tube dutembera biraba bishya n'ubundi siko ntari biryanjye. Tukahambirwa ngegera. Yampaye uramenye ako kantu ni kabi. Tugakorora ucira amaraso tone kukibona ari kirekire, nawe wagira ngo ni umwotsi w'ibishogoshogo. Satani, reka mbwire, satani, reka mbwire, ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Tu umutumagana aranyereze sha, ariko nta kundi turakihehera mu bisura ngegera karare mu rubingo. Reka mbwire satani, reka mbwire. Mpamvu ukuntu gitukana wagira ngo ntabwo bakiriwe njye ubundi. Imyaka yansize nyireba yaherekeje urungano rwanjye. Ngo rwabuze hasi, ariko sha ngo ntabwo narezwe. Sha, wa mushenzi uranyemeje, ariko nubwo nakoroye, ariko se sha reka mbaze umubaze, hajya ngo ufite inzara? Inzara nyinshi cyane. Wari uzi ko umuntu uri kumwe na uri muri Yesu nta nzara ajya agira? Utabeshya se? Ubu nawe ndasenga. Urasenga? Ndasenga, nubwo ariko twita ngo turi ibisambo, ariko ntabwo turi ibisambo. Umuntu uri muri Yesu ntabwo yasonza. Utabeshya? Ni ukuri. Ubwo inzara irahita igenda. Irahita igenda, kandi noneho ni ukuvuga ngo ibintu bimeze neza, nta nubwo njya mbabara wapi sikuri se rero. Ko wikanze? Ntabwo nikanze cyane man, ni uko urava ni nk'umwuka w'Imana uba uvuze uti nye Mbwire satani, reka mbwire, ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power. Kasongo yeye, Mombali nanga.